Okay guys, nshimiye abantu bose tugamije kubana kuri iyi channel Chris Comedy. Nkaba mbashimira rwose kuba ko mwagiye mugenda mudutera inkunga. Tumaze kugira abantu bake, ariko ntabwo ari bakeya cyane nyine ku buryo. Okay guys, noneho uyu munsi tugiye kubana mu kureba ukuntu wafata telefone yawe ukayigira nka iPhone, kandi ari telefone ntoya rwose n'icitse, zino za 20. Nanjye murayibona, niyo ndi gukoresha. Okay guys, noneho twagiye. Uraza uze hano muri Play Store, Play Store, Play Store. Niba ugeze ufite buno butumwa, kandi ahanini bareba abantu bafite zino phone ntoya nyine, ufotora video ukabona ntabwo iryoshye. Uraza muri Play Store, ngiyi Play Store, ngiyi, ngiyi, ngiyi. N'utayizi agenda ayishaka, ubwo ngubwo urahita uyibona, Play Store. Okay guys, twagiye. Uraza hano muri Play Store. Uburyo iyi ahanini ino boro ngiye kubereka, kugira ngo ugire ngo aha, ikigamije ni ukugira ngo ikwereke uburyo phone nyine wayikoresha, ahanini nko gufata video, ikazajya ifata video nka iPhone. Niyo washaka wayigira Infinix, Samsung, iri hafi aho rwose. Ibintu ibyo ari byo byose, phone iyo ari yo yose uzi wayigira nkayo. Okay, noneho twagiye muri Play Store yacu. Uraza ukande kuri Play Store, Play Store, uze ukande search hano, search hano murahabona aha, search. Okay, ukandeho nanone, uhite uza ukande hano muri search, ukande kagenda akoresha iPhone, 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 iPhone Launch. Uyibona iPhone Launch ngiyi hano hasi, yanajeho. Ngewe kubera ko nkunda ariyo nkoresha, dore iPhone Launch ngiyi hano, muri kuyibona iPhone Launch. Twada kuri aha iPhone Launch, uze ukande hano aha handitse iPhone Launch Pro, ari iPhone Launch phone 15, urahabona niho nkanze. Okay, noneho urahita uza ukande. Urabona ngewe kubera ko ngikoresha iri open, ariko urahita usanga ari install imeze uku. Ukaba gukoresha nk'iyindi, ariko njye sindownloadinga kubera ko ndayifite. Urahita usanga ari install, install, urayibona hano hasi ari install. Urahita uyinstalla, uze noneho turajya tuza tumanuke hasi, dusubire inyuma mu application. Urayibona iPhone yanjye Launch ngiyi yanjye nababwiye, si ngiyi aha iPhone Launch. Urahita uza urebe iPhone Launch yawe, uraza iPhone Launch, iPhone Launch ngiyi, ngiyi hano. Umuntu utari kuyibona neza, dore ngiyi iPhone Launch. None wikanda hano, utikandaho. Wikandaho, urarindira iloadinge. Noneho nimara kuloadinga, urahita usanga hano hatavivuye, urahavivura wowe. Dusubira inyuma, noneho tuze tujye muri kamera, tuze tujye, uraza uhite ujya muri kamera, uhite ujya muri Play Store, usubire Play Store, usubire muri Play Store, Play Store, Play Store, uraza usubire Play Store, uze ukande search, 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 ukandemo kamera, wandikemo HD, HD camera, camera. Camera. Searchingemo camera, camera. Camera uhite ukanda hano kuri camera 180, uze wakwinstalla iyi ngiyi ya Android, iyi wakwinstalla, iyi wakwinstalla, iyi iyo ubona uri bwinstalle, winstalle iyo ngiyo wumva ushaka. Njye kubera ko nzifitemo, mfitemo camera nyinshi, ndahita nza nsubire inyuma, mpite nza nimara kuza mpite mfata video nziza nziza rwose, mpite mfata video. Reka nze njye nkoreshe iyi ngiyi ya HD video, niyo nkoresha. Continue. Urabibona uko isa. Urabibona uko isa. Yes, you are.